Wenda ejo bundi tuganira na Muhirwa Freddy ni vice president w'ikipe ya Rayon Sport atubwira ku masezerano atubwira ku bakinnyi bamwe na bamwe bada bari gusoza amasezerano ko Rayon Sport muri iminsi arimo urujya n'uruza rw'abakinnyi Jabere yagiye rwatubya yagiye Kevin we tudavuga hano bya buri munsi bajya bakunda gukurikirana interview ziwe bavuga bati ntabwo hari donc nawe waje kwiyongera mu minsi ishize gusa icyaneye impungenge na nayo mpamvu nashatse kubigarukaho ino interview ya Muhirwa Freddy nuko mu bakinnyi bose yagiye avuga bibe Jaber bibe bagiye mbere yiwe bibe wowe yakugeze basa nko kuvuze mu buryo bwihariye ariko bitari byiza sinzi ikintu wenda wowe wabifashe cyangwa se niba byarana kugeze urambwira reka twumve Freddy tumubaza ku kibazo cy'abakicya Ange by'umwihariko mu minsi yashize bwo kuri mutsinzi Ange ndabishyira mu buryo bubiri icya mbere twari twavuganye ko abanza gafata amezi ane arangira mu kwa 12 ariko amezi ane arangira tukicara tukareba ibyerekeranye n'imyaka ibiri ko hari ikipe yateganyaga ko yamushakaga hanyuma we icyo mugaya na bido confiance mu gihe twari twiteguraga kwicara nawe kugira ngo tuganire yahise yigendera atanatubwiye atanatumenyesheje yakoze imyitozo kugera umunsi wa nyuma ariko abido confiance nta wihanira nta n'uburenganzira tumufiteho ajye mbona icyo twamwifuriza niba yarabonye kipe ubwana bukaza mwenda ntamenye uko agomba gusezera wowe ntacyo tumubremingaho kuko ntagara umukinnyi wacu yarangije kontra aramutse agarutse wagasaba niweho turi bwicare kuko ubundi ntitumufite n'uyu munsi nta nari ariko agarutse ubuyobozi bwa Rayon Sport burahari twakwicara twabona ari ngombwa twavugana tukumvikana nta kibazo kirimo ati ndamuvuga mu buryo bubiri bwa mbere ndamugaya ko wenda yakoze ya abido confiance mu kinyarwanda mbishyizemo ni nko kwica amasezerano cyangwa se iki amasezerano mwari mwagiranye nibyo mwongeje ayo mezi ane wavuga ko ngo mwari mwumvikanye ko nyuma y'ayo mezi ane muzicara mugatekereza n'ibindi ariko wowe umaze kuzuza iminsi yawe umunsi wa nyuma w'imyitozo urangije ngo barakubura icya kabiri avuga ko uramutse uje ukabyifuza cyangwa nabo bakakwifuza ibiganiro byabo wigeze ubitubwira ko manager ni mu biganiro nabo ibi byakugezeho Freddy yatangaje yego narabyumvise gusa ntago nigize mpagarika imyitozo kuva kontrangi yarangira nakomeje nkora imyitozo haje kuza akabazo nyine nari mfite flight yo kujya muri Kenya ariko mbere yo kugenda narabibabwiye sinabyinjiramo cyane ariko gusa njya kugenda nari nabimenyesheje.